God bless you, God bless you. Imana ibahe umugisha. Nyemerera nkubwire iri jambo Imana ishimye ko nakumenyesha. Ni iri jambo ryanditse mu Kuva, ibice byawo ni 2, ku murongo wa 24. Riravuga ngo: "Imana yumva umuniho wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo." Ijambo rimwe nifuje kukumenyesha: Imana yibuke isezerano yasezeranye nawe, Imana yibuke umuniho wawe, Imana ikwibuke mu gahinda kawe ufite muri ino minsi. Kandi mbone kumenyesha ko Imana ikwitayeho, Imana iragukunda, kandi umugambi w'Imana ni mwiza ku buzima bwawe. Cyakoze uri kureba hirya no hino ukabura inzira, uri kureba hirya no hino ukabura uwakwitaho, ariko nizejwe n'Imana mu mutima kukumenyesha ko umugambi w'Imana ni mwiza ku buzima bwawe. Rero witinya, wirira, humura, umugambi w'Imana urahari, cyane ko Imana yumvise kuniha Abisirayeli banishwaga n'uburetwa bakoreshwaga na Farawo, ariko kubwo kuniha no gutaka Imana iza kumva umuniho wabo. Nanjye nyemerera nkubwire iri jambo: Imana yumve umuniho, nshuti, Imana yumve ibikubabaje. God bless you, God bless you.